Ruvubu we Ruvubu, wivugiye ku muvumba ruvuzi byara imivandi inkurikirane za ruganda, bakubita agatuzo ba nyina bagakubita agatwenge. Ngabo we ngabo, yica abagome igahamya abagabo, ikaremereza n'abari ku ruhimbi. Iyo yanze kunywera mu migeri nayo kwa rungu, mu ihunguru zo kwa muganga zirahavoma. Cene ngwino wamutahira, umbwiriza iwanyu ukagira inka we. Amashyi y'ishingi ishyamba batindi bishingi yarize nari burasanga yari yanjye kumva ngangari zangarire mutare mukingo mwitende zitwase mu ngunda ya Rwumbugu kubambariye bambere umunyagi wacu ziraramba, ariko n'ababigenze ndabambara nsanga naho rihandi umugenzi uyibona nabungira muhigo rwa Nyemazi. Umva rero mutahira mwiza, reka tubanze twibwire izi mfura ziri aha ngaha zitaza kugira ngo bafashe inka ebyiri kugira ngo zize kuvuga amazina y'inka ngenzi zazo. Ndi rero ndi inyabuzi y'amacumu, umutindwa makuza w'abandi batinyira kwanga icyaha n'icyasha mu nyaramihigo, nkava Mugiraneza mugeze wangarukiye urahari dayishashe eshashe muzigura wakomera mwene muhakire. Iwacu ni mu Nduga ngari kwa Bwiza bwa Mashira budashira uruwa Nirongora, mu misozi ya Shene Muhanga, hakurya aho hari umusozi wa Ndeza. Ngo nawe wibwire maze twongeye dukurikeyo. Ndi inkubite rutaganira, ndi ingenzi arusa izindi mu manzosa akenye n'ababisha nkora mu nkokora mwizihirwa umbonye ngenzi. Bati twigurikirize ruzirabwoba n'ubundi butwari twarabuga rutanga izabo ku rugerero. Ni naho mvukiye Mvura Imana yandamiye ndamiye Muhire wa Rugendo wa Maramba. Murakabyara zinikije, murakabona aho abandi baburiye. Wenda turagena ngwino sarutete wabanguriye rutanga gukunda idari bitari n'amagaju yigarira amajana urakaba itarakara mu gahanga kabara ryangombwa ry'inka ryarumirije ubukombe ko nyir'ibiri rubereye ibirori intore ziri guhamiriza. Abafansi baramubajije batese iyo ugiye uzakora iki? Maze bagasubiza ati yongeye nzacunga. Nimumpera amashyi nk'impundu, ndabasabye mwa babyeyi mwe. Amashyaka y'isenga ishyamba batindi bisenga iberiza marira arasanga rubanza kumbe ngangari gangije amatara mukinga mwitungo zitwaje mu ngunda wa Rwimbugu. Uzaza ureba indangamirwa ye, ngira abagana baganje zikukanya amagana abagabo bayivuganira ibiri. Uzaza ureba indangamirwa ye, yakoye igitero gitebeje umukundi gikundira inkunda abazima batayikunda bazifuza ikivuguto. Yakobo inyange yarumena kandi yimira ku ngenzuzi. Erega ni inyarwanda z'injyambere kandi yitwa Rugani igicumu we mubambara nkuye ikidederi niyo muberwa ruhimbi zikunda abakina abana mu ngaragariza. Uzaza urebe zikunda zikanywa n'abana igicuku cyarindira zikagomba abagabo. Izi nabiragiye mu cyamu ndayicyamika ndengera ndayicyamu, maze abakobwa bambonye mbona barahimbaye cyane. Ese abakobwa ko muhimbaye cyane? Bati tubonye bagiye inyambo, maze natwe twifuza kurongorwa. Ariko Mana ababwira nti nimugende musenge Imana namwe jirembo riryago rizabaha abagabo. Kandi umusaza we imirindi isisumiya umukecuru we ikamurinda kugira izatamukanwa n'umusore we yatemba iteke nka marisi gutwaye umugeni. Murabireba umwamashyi namwe nkayisabwe. Ruhamanya rw'umugabo mutera dusangiye isano hari, ndabona amasaha yenda kuturya itsataburenge. Reka tuvuge amazina yazo bataza kugira ngo ni ibihugu byazo, ahari bakaba baduseka rwose. Rukaza imbibi intwari zivuna impuruza rwa nkubitama mu kinyamibwa batijana itashye imbere y'inyamibwa n'imbogo yambariye kuruta amashyo n'ubuho yamara kugera mu rubuga inyange igatangaza amaseka yatereza ari uguharambise tamariza y'umuhozi ikihangera amariba atemba mbama kamarwa ishavu n'ingombe yaterwe mu bwiru yagaranze ururwano ikina hejuru y'inkoko abadatunze umuhozi bagashaka kurigita isi ngasanga ari ngumwe bagakuka mu muhogo bakeza Ruganzu yaje ikina n'ingoma y'indamutsa n'umurishyi uhumuriza n'umutagara w'ububi n'amariza y'intora. N'imbaga y'abarorezi n'abazereka Imana n'Imana yaciye n'igiterane cyazo na Rucyabigarama n'imfizi y'icyusa n'icyubahiro n'ingabo zidahomboka zikanyura ku mwimirizi, icyamamare cy'inyamukomoka mu cyoko cyaretse n'inyami zigituruka mu byambu, zigashinga na Kigesi, zigasanganira ingeri, zikabyukurutsa ingabe inyamagana ya Mutakara, bagatumira nyir'ingendo zo gutwara akazambika inkindi ntagire n'imwe ishaje. Ayo makombe ashaka akamungo z'urugo. Njyewe mbonye urugori rugoga kandi zibamo rugomba ngoga. Reka bamugani bahana abageni batayije zamamaje ngo y'umugabyano. Banyirikirije rw'indongozi ndakoze ubwami zivuga imihigo abagisenga bari mubikamo kugira kubitira mwikorera iramuhoza kugira yatsinze mugende w'amabanga buri atacara nibamuhururiza iramuhoza ntiwamusoni rero nakusi uguma gugugugura utanyugura mutuvuna twamuguru mazwa kabiri kuvuna iyawe ibigore kigumye bitubwiriza mujere zizirimo n'abari mutaka kiragaza ngo iza badakema zimwe rwayishoneshwa nakunda ko niza rw'isata bidatariho. Murakoze mubyeyi mwiza. Aya ni amata y'abashumba, namwe nimwakiriye zino nkeyo. Nimwitegereza neza muraza kubonamo icyatsi cy'umuta cyangwa idaca nk'amabere, mubonemo n'icyatsi cy'umuhurura gituma abasore banyu bakomeza guhurura kuko agahacu dore ko ari na beza. Niyo rero mubyeyi mwiza, mwanyemerera nkasubira kwa data nivuga imyato. Murakoze mubyeyi. Witwa n'umwari mujyaneza baravuga ko ikora mu cyicwa n'irungu nakubise mu gakoni ko gushora maze umugore atakamba ati niciye umugabo. Yega nta mugabo ugira guhitwa n'agakoni kamwe, uwo ntiyari kuzaturaburirwa n'ingo zishatse ati uranyiriwe akagabo kandi uri gato ndi gato nyine ndabishaka ndivuye ku rugamba ndandamira kuri ishyaka izuba barasa yagezeho maze yumvise ayo magambo mbona ararenga mukungu yirukanka. Ese ko yari avuze ko ari ko ndi gato arahunga ajya hehe? Ni indwara muhitira n'uburyo ndi wese muri inka badukoreye twazishimye ngo abasore barabafite, natwe kandi abakobwa turabafite. Ngaho none nemerewe mukora ubuhanga bwanjye maze guhumugisha, ariko ku mutima muri buri wese arahagije. Maze rero murakoze uturingo tudahuje amabara nadushyira imbere y'imbavu ikibazo cy'imbaraga kiraza kugusohora buriya kandi ngira agafuka kariya kagakodeka nimuza kubona umuntu utembe kandi nta mvura yaguye, mumenye yuko ari njyewe uhanyuze. Izindi mu manzu usakenye n'ababisha mu nkokora bizerwa mbonye ngenzi bati twubikiriza rero bw'abantu n'ubundi mutwari twabaga rutabiza bo ku rugerero bakomeje kumva uko zivuga n'indi nkubita rutaganira ni ikigabo kinini abandi bagabo begamira ngo nzabarwanira ishyaka. Ni umugabo uhamye, ntabwo ndi rogerogero ndi imbere n'abagabo nubwo baba bahunze data rero uwamanya rw'umugabo icegere baririmba uwamanya rw'umugabo icegere runo nkubita rutaganira. Iyi ni inkoni igiye kuzirongorera, iyi ni inkuyo mucure amashyi. Bakomeje kumva uko nzivuga bati muhamagare ruganga asakuza urwamo rw'amakombi urugero rw'ingabo nziza zirimo rwogesha amakuza. Ubwo baziha ibyambarwa by'abakobwa bazizanira imihazo ndazivuga ndaziratira kubita uwo kunyika ikarangiza muwimirije imbere uhamanya rw'umugabo rucengera barumva nk'ibitaro rutaganira hato ntabwo uri buze kubura icyo nkaho utari kumwe n'Imana yabiguhaye kurira kuri ino nkoni naho kuba Yesu amaze kubeza. Nuko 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 nuko. Gusayuka unyemerere muta twize education twigamo na evaluation. Naje kwicara hariya ndimo mbineka nubwo bavuze ngo batahira tugira amagambo menshi. Njyewe rero Imana yampaye umutima wo kumviriza abakundana, ntabwo njya numviriza abaryamana kirazira. Merisi rero ubwo twari turi hano bahamagara Nyampinga ngo amuramutse, nabonaga hariya umwitero nkakemuka neza nkabona biratimbya timbya nk'ubutaka bwatashye n'ifuku. Ndavuga ibi ndaza kuneka ibirimo mbibabwire. Merisi rero nta kindi cyarimo yavugaga ati mubyeyi mwiza wabyawe n'abeza ukabyirukira heza ubukwe ni bwiza abasangwa beza. Aravuga ati nzagukunda mpaka utagira umupaka, tuzibanira mpaka tunibaruke mpaka. Ntavuze menshi rero nk'uko naje kwiga ya education bakanyigisha evaluation, naza kwitegereza hano niza gusanga harimo umuvumbyi baramuha ibiryo agenda uretse ko hano nta n'abavumbyi bahari mwese mwatumiwe murajya mwikiriza mpaka uko amerwa ari bugwe mu bitugu ndibuze kumenya yuko mwese mushyigikiye ubukwe bw'aba bana bageni. Rero murajya mwongeraho mpaka. Uko biri kose nawe bageni rero muzibanire, Mpaka. muzakundane, Mpaka. muzatwakire, Mpaka. nimucunda zireze. Mpaka. Numvise n'ubundi mwayujuje mbaye 150%. Tuzayabona mpaka. Kagenda hamwe nakwiye.